Ni abanyarwanda baba muri kuntera iseseme. Ndishakira kwanza riri wanjye, mami wanjye azanshakira umugabo mwiza w'umuzungu, ewana anyuriza indege. Ariko muryango, ntabwo mfite mère w'umukire w'umudiyasipora uba muri Amerika. Mfite ababyeyi baba za Canada na mwe muba muri aho mwasamye ngo muzi ngo mwarandoze. Umva, mwumva. Jessica, rero ibyo byose bigerwaho no gusenga. We senga witurize, imigisha iza, ntabwo uzamenya aho ivuye, ni ukuri. Yego shu. Kandi niba uzi ko ushaka nyine umudiyasipora, weho nyine tuza umenye icyo ushaka, ureke kuzajya utukana, uvuge ngo icyo nkeneye ni iki ngiki, ku buryo na wa mudiyasipora ukeneye aramutse akubonye yavuga ati: "Wow, uyu niwe mugore wanjye nanjye nasengeye." So buri kintu cyose kigerwaho no gusenga no kwiyubaha, nicyo kintu cya mbere, ibindi ugatuza. Ndabafite. Imana. Erega abadiyasipora banireta chérie, ndabafite benshi umva umupfiririzo. Ahubwo kanze mbandikire, sinaherukaga no kubandikira, nari narabanze. Kanze nkande hero mboherereze bose, ubundi urebe ukuntu hagiye gushya. Njyewe mfite nanjye abagabo bampa amafaranga nkura, chérie, b'abakire. Njye nta hantu buriya muraza ngo Jessica, amafaranga yanjye ntago wayarya ngo uyamare, ahora aza buri munsi. I o kinyariye kinereye, ariko ngo ni gashumba ye. Ntabwo nabana na Stone, ntawe nshaka. Lucky, none se buri bundi uriya uri mu mujyi? Nanjye ndagukunda, ndabona uri injajwa. Ndi injajwa mbi cyane ahubwo. Gift zanjye bazifunze mu byihorere, mureke kuzima abashu. Awi. Ndi igihwere walayi. Maze mutangiye gutukana muri comment, mpita nsinzira, sinongera kugira. Mutuke, mutukane, mwandike ibyo mushaka, nanjye ndi gusinzira. Niko biba bimeze. Njye nta mwanya mba mfite wo gusubizanya namwe. Nababwiye ko ntazongera gutukana. Nimba ubu mwese mwemerewe gutukana ibyo mushaka, ntabwo mbaboroka. Buri muntu Jessica, wese. abantu uba wazamuye wagiye ubabwira nabo bakavuga. Bavuge cyangwa babireke, rero njye mba nabafashe iminwa. Nyine basi uyiryama tuganirize. Nta mwanya mfite namwe, muvuge cyangwa mumanuke. Mwazaga gukora iki? Ariko Jessica, waretse kuryama. Ubu ngubu nanze poromosiyo yo gutukana muri comment zanjye. Mutukane, ndagaruka mwasoje. Oya Jessica, ntibatukane, ahubwo baganire neza. Ibintu byo gutukana wapi, ntibatukane. Mwe mujya mumbwira buri gitutsi cyose banditse, hari igitutsi kiri butume nkanguka nkavuga nk'isandi. Nta muntu uri gutukana chérie, nawe ni ukuri. Mama, bimeze bite? Ni amahoro, mwebwe se mumeze gute? Natwe ni byiza kabisa, turakomeye cyane. Imana ishimwe. Jessica uramusinziriye, dore tayari ahise asinzira. Cya Jessica ahubwo nabyuka areke kwigira ibyo ngibyo. Yasinze ari kurota. Asinzirije tayari.